Mbona wabaye iki? Hari byinshi ndi gutekereza. Ibyo byinshi utambwira nk'umugore wawe ni ibiki? Sha byose ntabwo uba ukwiye kubimenya. Byose mba nkwiye kubimenya kuko wamvanye iwacu ubizi neza ko ibikubabaje byose ngomba kubimenya. Menya urukundo rwanjye nawe iby'imipango yanjye ubishyire ku ruhande. Urukundo rwanjye nawe se ndubonera ngaho saka umuransiga mu buriri ntikinyikozwe iby'abagabo byose nakubwira ntukibimenye. Ariko madamu wimbangamire ibyo bintu ntabwo mfite umwanya wo kubivuga, ugenda ahubwo wicara hariya ureke nikorera ibyanjye. Kuba ndi kukubaza nibyo biri kuvuga ko ndi kukubangamira. Ariko se reka nze nkubaze, ibiryo urya hari ibyo ujya kuvunikira? Hari ibyo mba nakubwiye ngo umahire, nanjye mfite amaboko nabyishakira. Amahoro, genda wicara hariya hirya undeke nikorera ibyanjye. Kandi umbabarire. Amahoro wayibujije igihe ujya muri biriya bitwe by'iterabwoba. Ibitwe by'iterabwoba ndimo nibyo bitumye ubaho neza. Njye ntabwo nakubwiye ngo ubinshyiremo ariko nagushatse utabirimo. Fata inzira usubire iwanyu. Iwacu ndahazi, nahasubira. Ngaho jya hariya hirya ureke mbanze nikorere imipango yanjye ndebe kwicara. Banze nsubize ibyo nkubajije. Komera cyane. Cece witeze. Ariko ubundi wewe uzaje urahora urakumisha umuntu muri kariya mashyamba arakumamo atanariye, ibyo ni ibikuba uri kwigambisha. Ubundi kwambara ibigofero. Uri umugabo, uri imbwa, uri umuyobozi, muri ibyo byose ushoboye iki? Sikurutwa n'umusore wa mbere nakundanye nawe. Bombastic side eye, criminal offensive side eye. Do you understand? Utangiye kugutera hejuru. Aho kubara n'umugabo w'ikigoryi najya kunasubira mu rugo. Barakobariye nyamaza, dore ndakubwiraga. Ico nico. Ye. Ariko ubundi uru rugo nta barinzi rugira. Ico se waba wivaje nk'urudomoro. Kare kose mwari muri he? Runtuguruduki. Utundi twa turi gukemura hari inyuma. Umva mbabwire neza. Yes. Mugiye kumufunga. Nenjogototse. Ahantu atari bubona amazi. Umutuntu bagwikibona siguritiraga. Yo kunywa. Ceceka. Ntabona ibyo kurya, ntabona urumuri. Mumumena amazi buri isaha uko ishize. Yes sir. Murumva neza? Yes sir. Nimurangize. Yes sir. Uriya mugore wanjye. Yes sir. Nawe mumufunge nk'ukuntu mufunguye. Yes sir. Murumva neza? Mereza iriya iyo ngofero yanjye. Ushobora kugabanya amagambo. Ariko nawe uri gukora ibintu uhubutse nk'imodoka rwa. Ico nico. Uramenya ko ndi umuyobozi. Are mumujyane. No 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 no. Ariko Matene, uziko kariya kagore kawe katujuje imyaka karacyari akana gafite imyaka 16. Jesus is Lord. Gato gutyo no kwita bagakata umutwe. Kandi human rights watch yagufunga. Ngaho rero ahubwo twakajyana hakiri kare. Batazagu.